Oya kaza nane ku bakira tudu. Ni wa mwenye muzabu menyereye tageze yugana bitandukanye. Kumwe nange dofote uwe muho. Gira ni girubuzima. Kandi kwirinda ruta kwivuza. Turakomeje mu byinsho byacu byiza kandi ngumeza gushima abantu mwese. Ubasha kuduha inkunga yaba ari yo gukora subscribe, yaba ari yo gukora share, yaba kuri WhatsApp, muri Facebook, mbese kugira ngo byigisho bigere ku bantu benshi. Nukuri Imana ikomeze kubaha umugisha. Tugiye gukomeza mu byigisho byacu by'ubuzima, ibyigisho byifashije imiryango cyangwa se umuryango muri rusange. Tugiye gusubiza ikibazo umuntu umwe yambajije, kandi ikibazo ngira ngo ni rusange ku bantu benshi, yaba ari abagabo cyangwa se abagore. Nagira ngo we turi kumwe. Utangende dusozanye nuko intago ugenda amaramasa. Ikibazo yarabajije aravuga ngo igihe cyo gutera akabariro nta kintu numva. Ese ni ikibazo? Ese bibaho? Ese birasanzwe? Wowe nkurikiye ubyumvute, nyandikira muri comments kugira ngo tubashe gufasha uyu muvandimwe. Mu gusubiza kino kibazo ndifashisha ibinyamakuru byo mu Fransa, kimwe cyitwa charles.co, ikindi cyitwa Allo Docteur. Ni ibinyamakuru bivuga kuri sexualité. Ubufaransa ni igihugu giteye imbere mu bijyanye na sexualité, niyo mpamvu nkunda kubifashisha, yaba ari ibitabo by'abasexologue cyangwa se ibinyamakuru. Nagira ngo wowe nkurikiye ubashe guha agaciro ibi bintu. Turafa ku kintu cya mbere, impamvu ya mbere ituma umuntu atumva mu bijyanye no gutera akabariro nta kintu yumva ugeze ku ya gatandatu, ni ukuri nago ugenda amaramasa. Niyo mpamvu ngira ngo uha agaciro izi mpamvu zose. Impamvu ya mbere ibasha gutuma nta kintu wumva mu gihe cyo gutera akabariro ni ukuba utazi uko ibice by'umubiri byawe bikora. Hari ibice byumva cyane, ibyumva mu rugero n'ibyumva gahoro, ndetse n'ibitumva. Ni ngombwa rero yuko ubu ubizi. Iyo wigenzuye ukamenya ibice byawe byumva buriya, ufasha na partner wawe cyangwa se umutware wawe kugira ngo abashe kugufasha, noneho ubashe kugira kumva cyangwa se sensation ya nyayo. Hari abantu benshi baba batazi ibice byabo. Buriya umudamu uwo ari we wese unkurikiye, niba utazi ibice byawe ukuntu bikora by'umubiri, buriya n'umutware wa cyangwa se n'uwo mwashakanye ntabwo abasha kumenya uburyo ki agufasha kugira ngo igikorwa cy'ingenzi kibashe kugenda neza. Ni ngombwa rero yuko wiga kwimenya. Numara kwimenya uzamufasha nawe kugira ngo akumenye, none ajya akora ku bice byumva cyane, none ibitumva abikatire hagire icyo abikoraho. Ikindi kintu cya kabiri cyatuma utabasha kumva cyangwa usagira sensation mu gihe cyo gutera akabariro, nige nta bushake bitewe n'uko wakoze masturbation. Abantu benshi, abasore, abakobwa cyangwa se abagabo n'abagore, mu gihe badafite abo bashakanye cyangwa se bafite n'abo bashakanye, mbese by'ibibazo bakunda gukora masturbation. Buriya masturbation ni ikintu gikomeye cyane kandi kibi, kibasha kwangiza imyanya yumva ntiyongere kumva. Waba ari wowe wakoze masturbation uri wenyine, umugabo cyangwa umugore cyangwa umukobwa cyangwa umusore, cyangwa se mu gihe cyo gutera akabariro umugabo kugira ngo agufashe akoresha intoki kugeza igihe orgasme igereye, buriya ni ikintu kikwangiza mu minsi mikeya. Ntabwo imyanya yawe yumva izaba icyumva. Ugiye kumbwira uti se cyangwa usumbaza uti se ko muri video zishize wavuze neza yuko mu kugira ngo umugore cyangwa se iriba ry'umugore rigomoroke abashe gukoresha intoki akora kuri grande de scène cyangwa ku mpande zayo, kuki none hano bivuze yuko intoki zitari nziza? Ahangaha ni ibintu bibiri bitandukanye. Hariya ni ukugira ngo iriba rigomoroke, ariko hano ni ugukoresha intoki kugeza umuntu ageze kuri orgasme. Ibyo ni byo bibi byangiza bituma ibice byumva bitumva. Ubwo rero nshuti yanjye wankurikiye wambajije kino kibazo, ese ushobora kuba ufite cyangwa se utumva ibice byawe bitumva bitewe n'uko wakoze masturbation? Nagira ngo uhagarikire aho ngaho. Masturbation irangiza. Nta kintu uyu munsi ubasha kuba uyikora ukumva umunezero w'akanya gato, ariko mu minsi iri imbere, mu myaka iri imbere, uzajya kubona ubone gute akabariro birakunaniye. Yaba ari wowe unyumva w'umugore cyangwa se w'umugabo, masturbation iramagiza mu gihe kiri imbere. Ni ngombwa rero yuko niba ufite ubwenge masturbation uyihagarike. Wowe wubatse ukora masturbation
bite nuko mwashakanye ibintu bitameze neza nagira ngo ahubwo wige guhagarika ibyo bintu kuko birakwangiza kurushaho buriya hari nibintu ubasha gukoresha bibasha gutuma nubwo bushake utabugira mu minsi iri imbere nshobora kuzabyigisha aho ese ni ibihe bintu ushobora kunywa cyangwa se wakoresha ubwo bushake bwica ugira bukagabanuka cyangwa se bukanarekeraho ariko igihe byazaba ngombwa yuko wongera kugushaka gutera akabariro ukongera ugafata ibindi bintu bigatuma bwa bushake buza ibyo ni nabyo bibaho ibitabo byinshi bibivugaho by'umwihariko igitabo cya Dr. Georges Pamplona Roger hari ibitabo byinshi biri anti aphrodisiaque bibaho ibintu byinshi wakora plante anti aphrodisiaque zibaho aho kugira ngo ukore masturbation nakugira inama zo gukoresha ibyo byatsi kuko nta ngaruka zigira kuko n'igihe wongeye gushaka gutera akabariro ibyo byatsi kuko n'ubundi ari ibintu bihita bishiramo muri wowe byanze bikuza nta kintu gutwara aho kugira ngo ukore masturbation ubutaha uzicuze kandi nta garuriro uriya muntu hari igihe ukora masturbation abantu benshi bajya batanga ubuhamya bakoze masturbation bakaba bafite nta roture mbese byarabarangiranye kwirinda rero kwiruka bivuze rero ngo ushobora kutagira sensation bitewe n'uko wagize masturbation igihe kinini none ibice bya byumva bikaba byagize gute byarapfuye ikindi kintu gikurikiraho igihe wagize esheki ku munsi wa mbere utera akabariro ntibigende neza yaba ari umukobwa cyangwa se ari iki ari umusore iyo icyo gikorwa kitagenda neza ku munsi wa mbere habaho ibintu byo kutigirira icyizere ku mugabo bigatuma kenshi utera akabariro abitinya none akumva yuko bitari bukunde kenshi tiyanjye buriya menya neza ikintu cyo gutera akabariro mu ishuri ry'ubuzima bwose uyu munsi bishobora kuba bitagenze neza ariko ejo bikagenda neza yaba ari wowe mukobwa bitagenze neza uyu munsi ndagira ngo nkubwire neza yuko uko imyaka igenda irushaho uri kwiga ibintu birushaho kugenda neza aho kugira ngo wicire witeka wumve yuko ari wowe nyirabayaza niwe wabiteye byanze bikunze ibyo birakwangiza ubushake kibuza iyo nta bushake sensation nayo ntabushoboka nta kintu ushobora kumva bitewe n'uko utifitiye icyizere self confidence ni ngombwa mu bintu bijyanye no gutera akabariro yari ku mukobwa yari ku musore cyangwa se umugabo n'umugore iyo bidahari ibyo bintu byose ntabwo gutera akabariro bishoboka kwirinda rero biruta kwivuza igikurikiyeho ni igihe umuntu afite ubushake buke mu gihe cyo gutera akabariro cyangwa se nta nabwo hari abagabo benshi cyangwa se bamwe na bamwe mu gihe cyo gutera akabariro bumva yuko penetration ari yo ngombwa agahita yihuta akora penetration na gutegura umuntu na kintu na kimwe yakoze kugira ngo abe lubrifiye cyangwa se agire ububobere iyo nta lubrification ihari nta bubobere bwaje umugabo wo nkurikiye kirazira kikanaziriruzwa gukora penetration kuko nukora penetration umugabo umugore arabangamirwa none nagira ikintu yumva kandi iyo nta kintu yumvishije buriya kuri we biramubangamira ejo nanone bitume nta bushake afite n'ejo nta bushake none gutera akabariro ayizinukwe buriya iyo gutera akabariro uyu munsi bigenze neza ejo bigenda neza kurushaho ariko uyu munsi bipfubye ejo bipfuba kurushaho cyangwa se bikanapfa burundu kwirinda rero biruta kwivuza igikurikiyeho cya gatanu igihe utera akabariro umutwe uri ahandi bigenzure nabyo ubirebe ese iyo murimo mu gutera akabariro ubutekereza iki waba urimo gutekereza umucuti wawe wa kera umushari wawe wa kera yaba ari umugabo umurikiye cyangwa umugore umurikiye kirazira kandi kikanaziririzwa ko icyo gikorwa ukinjiramo umutwe wawe uri ahandi icyo twita absent minded mu gutera akabariro ugasanga wabaye umuspectateur cyangwa se umuspectatrice spectatrice mu gifaransa w'indeberezi aho kugira ngo ube umwacteur cyangwa se umwactrice kuba uri mu gikorwa ukirimo neza ni ngombwa yuko bibaho ariko iyo utangiye kwitekerereza ibindi niba utatekereza umusheri wawe wa kera ukitekereza business ukitekereza akazi ukitekereza abantu bakwanga ukitekereza abantu bandi mbese ibintu bidashinga bidafite no bihuriye n'igikorwa byanze bikunze nta kiburi zumva sensation ntishoboka ni ngombwa rero yuko ibyo bintu ubitekerezaho ugaha agaciro ibi bintu yuko bidakwiye ni ngombwa yuko wongeye bisubiremo igihe cyo gutera akabariro ugomba kuba yaba ari umugabo kuba umwagitrice umugore ukaba umwagitrice aho kugira ngo ube umuspectateur cyangwa se umuspectatrice mu kino gikorwa kuko birangiza
kuba uhari umutima wawe udahari umubiri urahari ku mutima udahari ni igikorwa gikoresha ubwonko gikore wagikoresha umutima ni ngombwa yuko uba uhari wese ikindi kintu cyanyuma rero ni je systeme de plaisir yawe yapfuye twabonye neza yuko hypophyse na kayeni ni umwanya cyangwa se ni gice cy'umubiri kiri mu bwonko gitegeka umubiri wose ubwo bivuze rero yuko kwishima ibintu byose byakunezeza iyo sisiteme itegeka ibyo bintu byose byo byishimo byakunezeza byanze bifunze nta munezero nta byishimo nta bushake bushoboka iyo nta bushake buhari ubwo bivuze yuko n'ibintu bijyanye no kumva sensation na gukunda ubwo rero byanze bikunze ni ibintu bitandatu ugomba guha agaciro ukareba ese muri ibi bitandatu ni iki kirimo kubitera ariko noneho rero ikintu cyiza noneho muri ibi byose cyangwa se ikintu navuga ubasha guha agaciro nuko noneho hari ibindi bintu bine bibasha kugufasha kugira ngo noneho ibi bibazo bibasha gukemuka ikintu cya mbere nyamukuru ubasha guha agaciro ni imirire ibiryo buri munsi mbona mbivuga kizanje ibiryo ni ngombwa utarya neza no gutera kabariro ubyibagirwa twabonye neza yuko ugomba kugira alimentation aphrodisiaque iboneka mu mboga mu mbuto mu binyamisogwe mbese ibintu nk'ibyo ngibyo bibasha kugufasha twabonye mu mboga harimo imboga nyinshi z'amoko menshi ama epinari ama brokoli ama cauliflower cyangwa se chou-fleur ni ibintu bifasha cyane sorry ibintu bijyanye na za okra cyangwa se gumbo ni ibintu bifasha kugira ngo gutera kabariro ukunde ibi imbuto nyinshi z'amoko yose ubasha kuzikoresha imbuto ya mbere ubasha gukoresha ni mapome na mawotameroni hari ibintu byinshi twabonye amatangawize twabonye amaromare ibintu byinshi by'ibyatsi de plantes aromatiques ibintu byinshi nk'icyo ngibyo matibu ni ibintu bibasha gufasha ni ngombwa rero yuko wiha agaciro ukikunda ukajya ubyiha bino bintu kandi noneho bigaragara neza yuko abantu benshi bagira ibibazo mu gutera akabariro yaba ari batagira orgasme igisho by'ibyishimo by'indunduro abantu batagira ubushake bwo gutera akabariro aribyo twita libido batayigira abantu batagira erection abagabo batagira erection ngo umuntu igishimo yabo ikore igikorwa imara umwanya ihagaze itagwa vuba abantu ikindi ni ikihe kibazo kiboneka mu gutera akabariro muri hirya y'ibyo bitatu mbese ni ibintu byose byerekeranye no gutera akabariro iyo urya nabi nabyo ntabwo bigenda bivuze rero yuko kwirinda isukari nyinshi abantu benshi bakunda kunywa isukari iri mu nzoga amamutsiga amaprimusi abanywa amasukari menshi inyama nyinshi ngo ni amavuta menshi abantu bakoresha umunyu mwinshi amatabi amayoga menshi abo bantu benshi bagira ikibazo mu gutera akabariro uyu munsi bishaka kugushuka ukaba ufite ubushyuhe cyangwa se ubushake bw'ako kanya ariko mu gihe kiri imbere birangirazaho bikakunanira impamvu bino bintu ari bibi cyane ni uko akenshi cyane cyane by'umwihariko ku bagabo bituma igice cyo hasi cyose kigira ibinure ujya mubona abagabo bafite mu nda hanini cyane buriya ni uko bakoresha isukari nyinshi cyangwa se ibinure byinshi inzoga nyinshi n'abanywa amatabi ni uko nguko ibyo bintu byose biperituruba hormone sexuelle ntizikore neza hypophyse ariyo ikomanda ibyo bintu ntibishoboke ngo bikorwe neza aba bantu rero bafite ikibazo cyo mu nda hanini by'umwihariko abagabo igihe kibazo mu gutera akabariro kubera yuko inkoni y'ibyishimo yabo ntabwo amaraso atemberamo neza ngo igire uburebure ndetse n'umubyimba uhagije kugira ngo cya gikorwa gikorwe neza niyo mpamvu rero kwirinda kuruta kwivuza ubwo rero imirire ni ngombwa yuko mubiha agaciro mukanywa amatevere cyangwa se green tea uko nabivuze mukanywa izo jinja yaba se amaji y'amoko yose ariko biri na cu ibyo bintu birafasha ibintu biri antioxidant byose bikora mu kijyanye na sexualite ukagira ubushake bwinshi kandi ubushake bwinshi buruhari sensation buriya uri ubushe kuyigira ndetse noneho n'ikindi kintu gikurikiraho ugomba kumenya neza yuko penetration itari yo ikora mu gutera akabariro ku bagore
ibintu byose bishoboka ukira n'imyanya yibanga yose ku mudamu n'ibyo by'ingenzi bivuze rero ngo uhindura metode zituma ubasha gukena iyo myanya kugira ngo igikorwa kigende neza atari kuvuga ngo ni penetration gusana no gutegura umuntu ukaba wowe wese wigendera winjira ibyo bintu nago bikwiye ni ngombwa yuko uhindagura metode kugira ikikorwa kigende neza routine nayo irica muri bino bintu gikwikiyeho rero kugana na partenaire wawe ukamubwira ibitagenda mu gutera akabariro ubushake ntabwo ibigenze neza ntibigenze ibisimba ishaka ibindabishimye byose ukavuga iyo utamufasha rero nawe ntabwo agufasha ibi byose rero iyo byanze ni ngombwa yuko ujya gushaka muganga w'umusexologue ukamuganiriza noneho akakugira inama z'uburyo ki ubasha kwifasha ni ngombwa rero ko ibintu byose bihabwa agaciro cyangwa wowe wabashe kino kibazo ibi byose nshuti ubashe kubyumva ukabiha agaciro byanze bikunze ndamye neza yuko mu gihe gitoya wowe ugera kumva igikorwa kikagenda neza nk'uko n'abandi bose kigenda neza ese hari ikindi kintu wabasha kumbaza nyandikira muri komenti nimba hari ibindi bintu wanyunganya nabyo nyandikira muri komenti niba uri mushya kuri iyi channel kora subscribe ukore like ndetse mwese munkurikira mubashe kumfasha muntera inkunga mukora share ku Facebook mukora share kuri WhatsApp kugira ngo ibi byinshi bashe kujya ku bantu benshi kuko ndabizi neza yuko abafite ibibazo ni benshi kandi bibasha kubafasha igice cyo kwara namwe uko nange dohote uwimuwe naho utaha muri video ikurikira bye bye.